mu karere ka Nyarugenge na Karurindo ku bantu bakoresha uno muhanda uva ku giti cy'inyoni ukakomeza mu Nzove ukagenda ukagera za Nyabyondo mu Kijabagwe hose ugakomeza uheruka kunyuramo urangiye nzamuka ruguru gusa ntabwo uraca mu Kijabagwe uzamuka Shyorongi hari ahantu sinda nta kintu kiri na kimwe kirangira nta nari mwura hanyura nta nari mwe ariko nkubeshye ni umuhanda wenda harimo video baze kuyidushyiriramo kugira ngo tunabivuga abantu bawureba uko umeze ni umuhanda kimwe cyo mubi pe mubi utwayemo nk'imodoka nibwo wabyumva ugenda ni mu Kijabagwe naho n'ahantu hitwa mu Kijabagwe naho ugera nyine ngawe none se wo ahantu hakwitwa mu Kijabagwe ahangaha iri ni isoko ry'abacuruzi b'imyaka bamwe babanje kuba Nyabugogo bakahaba avana bakabajyana ku Murindi bakava ku Murindi bakabajyana Bishenyi ngirenga izo nkundura zose urazibuka bakava Bishenyi bakajya hariya Kijabagwe oya hariya ni nko mu Nzovu urabona hari umuhanda urimo ivumbi ryinshi riteye ubwoba ubona nk'imodoka imwe byonyine ivumbi birimo irasiga none ibaze nk'abantu baba batuye hariya hari abo twabajateze nk'ubu ngubu iyo mufuze mu bigenza gute mwanika hehe tubwa ati ni ibibazo nyine no biri mu muntu akabihungura abantu bagenda mu modoka bitwikiriye ibitenge abo kuri moto bo ngo bagenda bafite imyenda ibiri sinzi naba wenda twabanza twumva bamwe mu baturage nka babiri reka twumve vox pop y'ibyo bahura nazo kubera uyu muhanda hanyuma tuhite tugaruka noneho tuvuga mu magambo magufi byatinda yasaba igihe kirekire kuko buri muturage ari umwana uhiga umuntu hatuye ndetse n'abivuza ku kigo nderabuzima cy'ahantu n'abanyeshuri biga hano ku y'amashuri ari hano mu by'ukuri uyu muhanda uragoranye cyane kamvuga ku gice cyanjye ngo hanjye w'umucuruzi transiporo igera ahangaha biratugora kuko mwabonye ibyo acuruza ibyo mfite nabyo mwabonye ni karitsiye ariko abaguzi tugira kubera ko aragiye se ibintu ko ari ivumbi mwebwe mubaho muti uratubangamira cyane bivuga byatinda namwe uko mubona ivumbi ni ryinshi ibinogo ni byinshi kwambara umwenda use neza ntabwo byakunda mbega bisaba ko uvuye hano ujya nko ku giti cy'inyoni ko hari kaburimbo no kujyana imyenda ibiri ukujyana umwenda wambaye ukajyana n'inkweto ariko ubwo urumva nuko ndi kuvuga ijwi ryahindutse kubera ko n'iri vumbi n'ingaruka zaryo ndambara udupfukamunwa buri munsi ariko bitanga ingaruka zaryo ntizibura mu by'ukuri urebye uyu muhanda babitubwira kenshi kuwukora bakawukora ariko icyo bawukora ni itaka bashyiramo bagatsindagira n'ubigarushaho ivumbi ikarushaho kuba ryinshi kuko nta na rimwe wabona utarimo ivumbi bitewe n'ubwinshi bw'imodoka zihanyura nazo ubwazo ni nyinshi inganda ziri hano ubwazo ni nyinshi abaturage batuye nabo ni benshi ariko ukareba nyine ubwawo kuvuga ngo urawukoze ushyizemo itaka uratiriti uratsindagiye nta buzima n'amezi abiri cyangwa ukwezi bamaze gupfa ariko icyo twifuza nk'abaturage ni uko badukora umuhanda mu buryo burambye kuko uyu muhanda uragendwa agera no mu majyaruguru kuko imodoka hari zijya ruguru yo ku bitaro bya nirurira ari ibitaro byinshi biba ruguru iyi ngiyi uratubangamiye cyane pe ubuvugizi bawe dukorera uteza ibihombo mu buhe buryo imodoka zacu zirangiye barashize uriya wa mbere ni umucuruzi ukorera kuri uno muhanda ngengano abyumvise avuga ati n'ibicuruzwa ni uguhungura buri kanya transport yabyibizanira goye uyu wa kabiri we ni umushoferi utwara imodoka zizana ibicuruzwa kuri ariya madepo cyangwa se isoko ry'imyaka n'abacuruzi off records nabo bigaragaza yuko ewan birabahangayikishije pe reje reka mubwire ikindi cyiciro cy'abantu bahangayitse cyane muri uriya muhanda
Erutse kubabwira ingeso nabonye kuri social media sinayibonye handi hanga. Social media nabonyeho inkubiri y'abantu ngo biyambuye akamenyero ko kwambara nyine. Urumva? Hariya rero abantu bafite iyo mitekerereze ntibyemewe kuko barabizi ko ivumbi ivumbi ryakwiha karibu ntago watekera ahantu ntago watekera ahantu hari ivumbi ringana gutya ngo uteke kudapfundikiye yego ntago wateke kudapfundikiye bikubwije ukuri ibintu byo kwigira ngo sireyinga ngo watetse ngo wagize gute ngo iki n'ibiki ntago wateke kudapfundikiye hano bya bigoranye cyane ntago byakunda hanyuma aba ba cyane cyane abangaba ubwo reka tuvuge mu bari nko mu bucuruzi nibo ubusanga nyine binabatera ibihombo biri financial cyane binajyanye n'amafaranga baba bashora cyangwa baba bashoye uyu muntu utwara imodoka izana ibicuruzwa nk'uyu yaravuga ati ngiye hano mpaza kabiri mu cyumweru buruko mpavuye njya mu igaraje uribaza umuntu yara umucuruzi yarashyiriye imyaka we namugeraho cost y'imyaka ahantu ari umuhanda mwiza na cost izajyaho bitewe n'uyu nguyu na uri bujye gukoresha imodoka navayo ntabwo biza kungana ntabwo biza kungana kandi noneho naho ayishyize iyo myaka izakomeza gutumurirwaho n'irindi vumbi bishobora kugabanya ubwiritabire bw'ababigura yego urumva kuko arahomba kabiri byamugezeho bihenze kubera ko umuhanda ari mubi n'ivumbi rirakomeza kubyangiza nabyo n'ubundi bita agaciro n'abaza kubigura ntibaza neza n'abaza kubigura ntibaza neza ikindi kandi buri mihanda imeze kuriya iyo ubirebyeho neza imikoresherezwe yayo usanga abantu batahayo n'ubundi babura imodoka zijyayo kuko abafata risk yo kubijyamo ibyo bintu ntibakire uhanyura n'imodoka ntabwo ushobora kugenda metero 50 nta muntu uragusaba lift reka n'ivumbi nizo modoka zitwara abagenzi ntabwo zishaka kujya muri zari ntabwo zishaka kujya kuri iyo rinye meza nibyo abedereka twakubwiraga ngo abantu baravuze bati noneho turashaka kongera abantu bakora transport mu ntuza niba ufite imodoka ati ngwino tukwereka marinye ujyamo ati ruge nuza za nzove agahita bagahita bakubwira hari kiraka gishyushye ngo mu nzove wakoreshamo bisi yawe kabiri ugahita uvuga ati reka tube tubiretse trezo aha ni ahantu hari ibikorwa remezo byinshi uriya mupapa bivuzeho haba ibitaro ukomeje uragenda ukagera iruri mu karere ka Gakenke hano hantu hari ririya soko ry'imyaka hariya hantu hari uruganda rumwe rw'umuhondo rwenga ibyo kunywa yego hariya hantu hari hari n'urundi ruganda nabonye ruciriritse narwo rwenga ibyo kunywa ariko bimwe nyine bisanzwe buri munyarwanda wese ashobora kwibonamo hamwe uba ufite inoti nk'iy'igihombo ugasengera hari uruganda rutunganya impu hari amashuri menshi donc hari ibikorwa remezo byinshi hari ivuriro ni Nyarugenge naho ni Nyarugenge igice kinini cyaho ni Nyarugenge bisobanuye yuko uno ni n'umuhanda umaze igihe kinini muri plan yo kuwukora ngire ngo hari n'igihe bigeze gutangira kuwukora bahita bahagarara kandi impamvu mvuze ibyo bikorwa byose remezo ni ukugira ngo abantu bumve ko uretse no kuba ari umuhanda ukoreshwa cyane ni umuhanda unyuramo imodoka ziremereye cyane yaba izo zitwara ibyo binyobwa yaba izijyana imyaka kuri kuri ariya masoko yaba imbangukira gutabara zijyana abantu ku bitaro ni umuhanda ukoreshwa cyane ariko nanone unakoreshwa n'imodoka ziremereye imodoka ziremereye nubwo nazo zangirika ariko nazo zigira tendance y'umuhanda umeze nabi nazo zirawongera kumera nabi kwawo nabyo nazo zirawongera abantu rero bakorera ubucuruzi ahantu baragowe pe ibibazo tudaciye ku ruhande icyo dusaba ni uko mu buvugizi nyine tuba baba badutumye n'ubundi kugira ngo tugire icyo tubavugira ni uko umujyi wa kigali ubwo turebye Samuel Dusengiyumva yego n'akarere ka Nyarugenge akarere ka Nyarugenge by'umwihariko bareba uburyo bashobora gushyira mu ngiro kuko n'ubundi umuhanda usanzwe uri muri plan yego yawe yarakozwe yego hasigaye wenda kubona financement ibyo wenda tutafiteho ububasha nabo bashobora kuba badafiteho ububasha bipfa kugenwa gusa muri projet Minecofin yageneye
agatubutse kugira ngo zibere yarize niriya nayo bakayishyira mu zimbere uzi ikintu kirenze se hari umuntu twigeze kuvugaho ngire ngo ni nko mu mwaka ushize wari ugiye kubaka umuhanda ujya ku ruganda rw'ikawa afite wa miliyoni n'ibihumbi 200 by'amadolari ubu ushobora no gusanga aba bantu bagize initiative ibyo bintu bakabikora nizo nganda zikomeye navuze zihari bashobora kubabwira ati ariko kwerekuna natwe umuhanda twari tububabaye nkabari yabo muhondo benga ibinyobwa bisembuye bakavuga ati ariko kubera initiative mufite no kuna natwe umuhanda tububabaye rika turebe ikintu twabameneramo duke twunganira ne ibintu bikorwa ariko nyine kiba kiguye no kubona ibyo bintu bitangira ikintu kibaho kuri ibyo ngibyo uko uriya muhanda ni muremure ntago ni muremure cyane wagera iruri wenda nubundi ntago contribution yariyo yose kuva itangana mu mutima mwiza wayikerenza ariko igihari nuko abantu baba bafite tandatsi yo kuvuga ngo nshobaye gutanga contribution bikagera iwanje aho ngarukira bya bihagije ibyo bibindi bikurikiyeho nta ntago bindeba urumva niyo mpamvu leta rero ishobora kureba ibyo bintu niba muri plan yabo babona bitazakunda vuba bakareba mu bantu bafite willing hariya bakaba bafatanya cyane nk'abo ba gramanyar abo bantu babo jejeta faranga bari hariya inganda ma entreprise n'ibiki byose n'abaturage wenda bakareba niba hari ikintu bakomaho ibintu bikava mu nzira hari bariya abantu baragowe pe trezo hari ivumbi uzihangane wenda rimwe bikore nka mission ariko uzagende mu modoka ifunze neza idafite fuite nimwe ifite na kayisi gakora neza ifite na kayisi gakora neza ubundi urebe ibyari byo kuko abanyamazi yabo kunasa na yarasa n'ivumbi n'ubundi n'ubundi ubwo nuko bimeze hariya rero hariya rero Sam Sheri wawe aramutse atuye hariya kuzayamubwira ati uwe kwirirwa wirushya urakara bugeza yageza kogera mu rugo kuko n'ubundi nunakarabira iwanyu urangeraho n'ubundi usa n'akabwira ngo bajyana imyenda ibiri kugira bagera i Kigali bagahindura bagera hariya kuri kaburimbo ku giti cy'inyoni ubwo niba bita i Kigali kandi se hariya niba bita i Kigali hariya ni i Kigali.